mwiriwe neza. Uyu ni wa mwanya mwiza twari tumaze igihe twarabuze w'ijoro ryo kuramya no guhimbaza Imana. Turashima Imana ko nyuma y'amezi menshi byongeye gushoboka kandi turizera ko uyu munsi Imana iza kubana natwe. Imana imenyereye abantu bayizanira ibibazo ariko abantu bayishima ubundi baba bakeye. Ubwo rero natwe turi muri ba bandi bakeya bazinduwe no kwishima, bazinduwe no kuvuga ineza yayo. Niyo mpamvu twese tugiye gutangira, tugiye guhaguruka dusenge. Nagira ngo abari muri iri teraniro duhaguruke, tugiye gufata umwanya mwiza wo gusenga. Reka ninginge Jado masengesho yegere hino atuyobore muri uwo mwanya mwiza wo gusenga. Tugiye gusengera aya materaniro, dusengera imitima y'abantu bageze hano, twinginga Imana ngo icyaduha uyu munsi igitambo cyacu cy'ishimwe kikazamuka nk'umubavu humura neza. Reka tumwakire adufashe mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye, Mana turaguhimbaje, turaguhimbaje. Haleluya, haleluya. Uri umwungeri wacu mwiza, tunejejwe n'imirimo itangaza icyubahiro, tunejejwe n'ubuntu watugiriye. Ubu ni ugeretse ku bundi uduhaye kuba twongeye kugira igihe cyiza turagushimye no guterana. Nta kindi kiduteranije, turagushimye no kugushima. Haleluya, haleluya. Mana turagushimye, kuvuga ishimwe rya haleluya. Uhimbazwe Mana, turazirikana ineza yawe. Uhimbazwe Mana isumba byose, turazirikana utugiriye neza muri mugoroba. Uhabwe icyubahiro Mana, turazirikana kwa twimanye. Uyu mwanya turi imbere yawe tubanje guca bugufi cyane, tuzirikanye imitima yacu harawe ku buzima bwacu. Mwami tukabatwarakuramije mu buryo butandukanye, tukabatwararamije ibindi bitari wowe. Ariko uyu mugoroba duciye bugufi, maraso yawe meza twuhagire, maraso yawe meza tutunganye. Niturima turirime twishimirwa nawe, nituzamure ishimwe uryo muri mu ijuru. Ishimwe ryacu rizamukire kukubera umwavu guhumurira neza. Uwiteka Mana yacu, niwe mubyeyi wacu mwiza. Nyemerera wumve amajwi yacu uyu mugoroba, nyemerera wumve kugushyira hejuru kwacu uyu mugoroba. Nyemerera Mana yacu, ishimwe ryacu. Uri mwiza Mana, ntabwo ubeshwa mwiza nuko turirimbye kuri mwiza. Ntabwo ubeshwa mwiza nuko twebwe twikebaguye cyane. Ahubwo ibi ni ikimenyetso cy'uko Mana tukwereka yuko natwe hari gato dusobanukiwe, dusobanukiwe kuri mwiza, dusobanukiwe kuri papa wacu dukunda, dusobanukiwe yuko uri Mana itazadutererana. Ibyo wadukoreye tubiririmba, ibyo wadukoreye tubihamye. Mwami duhamya kugira neza kwawe. Nyemerera uri ukube hagati muri twebwe. Nuza turakugiriraho umugisha, nuza turabyumva, nuza hari ibikoreka, nuza hari ibisenyuka, nuza hari ibyubakika. Niyo mpamvu Mana tugusaba gukora amashimwe turutse mu mitima yacu. Twumve gukora kwawe muri twe, nituririmba Mana. Ururukire kumva ibiva mu bibazo by'imitima yacu, ururukire kumva indirimbo tukuririmbira. Ngwino uganze muri twe kuva dutangiye kugeza dusoje. Mana ubane natwe, wumve kugira neza kwawe, tukuririmba, tuguhamya, tugushyira hejuru. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo dushima kandi twizeye. Amen, amen, amen. Aha tugiye gufatanya n'abaririmbyi indirimbo y'150 ivuga ngo nishimiye ko Data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe. Abacuranzi nibayidushyiremo neza, tugiye kuyiririmba. Murimo mwegeranya imirya y'inanga, numvise nashima Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Numvise nashima Imana. Igitondo cy'uyu munsi Imana yandinze impanuka ikomeye. Nizinduye mu gitondo nka 12:00 hari ahantu ngiye neza, ngeze aho nagombaga kujya Nyabugogo, shyiramo ikinyoteri rwose ngo mparike rwose, ndi hafi ya parikingi. Ntabwo nzana umumotari yavuye pe. Umumotari urimo uguruka ahetse umuntu, araza kubita imodoka para agenda arindagagwa nk'ahariye. Aho ndi nibazaga arapfuye, ntapfuye, ntabwo nzi ibintu bibaye, abantu barahurura. Nuko
mukanya gato ngiye kubona mbona umumotaraje nyine yagiye arimo ava amaraso hano urumva niwe waje agonga imodoka aragenda ikubita nko muri bordire ariko ndashima Imana ko nta muntu wapfuye we yabonye ko akoze amakosa ahita afata moto ye arahunga aracika acika avirirana kwa kundi hano hanyuma na wa wundi yarahetse ndamufata mujyana kwa muganga ubu none aha rero anyohereje message ahambwa ngo Imana iguhe umugisha ndashima Imana akomeze neza nasubiye muhira ni mumpera Imana icyubahiro Imana yakoze ibiduta cyane ibyo dutekereza ntabwo nzaho nari kuba ndi iyo uwo muntu aba yapfuye cyangwa se nanjye byashobokaga ko nanjye nagombaga kuba nitabye Imana Imana ishimye ko yanyongereye igihe Imana iduhana umugisha ubwo rero tugiye gufatanya indirimbo y'ijana na 50 karibu abaririmbyi Yes, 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 yes
nshimiye koresa haleluya ubona kwiye bakwanyira tukabiri imana rimwe twakire mwarimu aza twakire niturangiza ndabaha iminota 30 nta kubahagarika imana bafashe tujye mu mwuka imana ishimwe karibu mwarimu reka dushimire abantu bose bari muri riteraniro ariko kandi tubanza duhereza imana icyubahiro tuyishimire kuko ari imana ishobora byose imana ibaho umugisha turabakiriye rero abantu bari hano muri iriteraniro ariko by'umwe hariko twakiriye na worship team uyu ni wa mugoro wa kuramya no guhimbaza nubundi tuba turimo rero turagira ngo twakire abarimo hano ndetse n'inshuti zacu zidukurikira mu bihugu byo hanze ari abari mu Rwanda cyangwa se n'abari ku yindi migabane rero turagira ngo twakire worship team ihaguruke isuhuze abantu bose bari hano ndetse n'abari kure rimwe kabiri gatatu Hallelujah. Amen. Imana ibahe umugisha. Twakiriye rero abakristo bose bo mu Gatenga, twakiriye n'abandi bantu badusuye batarabo mu Gatenga. Mwese mwiyumvemo ikaze. Ariko kandi hano imbere turi kumwe n'abayobozi, turi kumwe n'umuyobozi Mama Eme, reka nawe ahaguruke abasuhuze by'umwihariko mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Turi kumwe kandi n'umwigisha wacu Irene, nawe nahaguruke abasuhuze. Imana imuhe umugisha. Nanjye nitwa Supiriye Hakizimana. Imana ibahe umugisha. Ndabashuhuje mwese. Imana ibahezagire. Ndumva rero gahunda bari bampaye yo kwakira ari iyi ngiyi. Reka dusubize gahunda umuyobozi. Imana ibahe umugisha.
Oh,
Izina mazina yacu
ititayeho Kudo kwawe, wambere yu
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Turi kumwe n'Imana turaruhutse. Buri umwanya. Reka buri muntu wese azamure Imana icyubahiro. Kuko ijambo ry'ihumure twumvise. Ndi kumwe nawe. Ndaruhutse n'amajwi yacu gusa. Ndi kumwe nawe. Ndi kumwe nawe. Ibihe byose. Ndaruhutse. Turongera dutarame tugiye gwikaze mwarimu atwakirire pasteri winjiye asengere n'umwigisha tugiye kumuha umwanya wo kutubwiriza iminota mike turongera twongere turamye hanyuma dukomeze gufashwa turi mu nzu y'Imana karibu mwarimu wacu tugiye kwakira ijambo ry'Imana ariko tubonye n'undi mushyitsi Pasteur Dominique nawe nahaguruke adusuhuze mu izina rya Yesu kandi tumuhaye ikaze Imana imuhumugisha reka tumusabe asengere umwigisha ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana karibu Mwagurike dusenge Turagushimiye Uwiteka Imana igira neza ni wowe urema ibihe muri ibyo bihe ukamenya n'ibigomba kuberamo byose numunsi nk'ingi numunsi nk'uyu nguyu bawuremye urawuduha kugena ibintu byose ko biri buberemo n'uyu mwanya wari ubuze yuko muri mwanya korari birimo ririmba umuvuga butumwa baraha mwarimo baraha umuyobozi wa gahunda araha ngaha mu gihe gisa nk'iki kubera impamvu zikomeye uba washyizeho nuko rero buri muntu uwo ari we wese yisangiye mu mpamvu washyizeho ntagire umuntu ujya hirya y'umugambi wawe wateguye uyu munsi ahubwo ijambo ryawe ryibutse imitima y'abaryumva buri kintu gihe mwami ryongerere bakebure ribagarure mu nzira nziza abagiye ku ruhande ribakomeze mwami abacitse intege abihebye bongere gusubizwamo imbaraga mu mwanya nk'uyu nguyu wateguye nuko rero turagushimye ku ijambo ryawe ryeze imitima y'abaryumva kandi icyubahiro cyose kize kibugarukire mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Yesu ashimwe cyane bene data ndabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo imana y'amahoro niduhana umugisha amazina yanjye nitwa Niyonsenga Irene amazina yanjye nitwa Niyonsenga Irene ndi umukristo usengera muri paruwasi ya Bibare ku mudugudu wa Masoro ndashima Imana ko itugiriye icyizere ikatwemerera kuboneka kuri uyu mugoroba wo kuramya Imana no kuyihimbaza izina ry'Uwiteka rikomeze gushyirwa hejuru munyemerere muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana turasoma igice cya gatatu turahera ku murongo wa 20 ibyahishuriwe Yohana ibice bitatu umurongo wa 20 haravuze ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire mwakire neza ijambo ry'Imana kubera ko iri jambo ari byo tujye kuganiraho kuko ari ry'Imana ishimye ko itubwira reka turisubiremo haravuze ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire Imana ishimwe uyu ni umugoroba wo kuramya Imana no kuyihimbaza
kuramya imana ni gikorwa gihanitse cyangwa se ni ikimenyetso gikomeye cyo kubaha Yesu atugirire neza kandi kuramya imana ni gikorwa kibera mu muntu mw'imbere kugeza igihe ibimwuzuye bisohoka bikajya hanze abantu bose bakabona amarangamutima amwuzuye kuramya imana ni ikintu umukristo wese akwiriye kugira muri we kandi akagikora mu gihe cyose no mu bihe byose imana ihimbazwe dukwiye kuramya imana twishimye dukwiye kuramya imana turi mu bihe by'umubabaro dukwiye kuramya imana turi mu bihe by'umunezero ndetse no mu bihe by'agahinda kuko imana ikwiriye kuramywa igihe cyose imana ishimwe naha umugisha rero wo kugira ngo tuganire ijambo ry'imana Imana ishima ko tuganira kuri aya magambo dusomye. Muri uyu mugoroba wo kuramya Imana, Kristo arashaka gusangira nawe. Kristo arashaka gusangira nanjye. Imana ishimwe. Aleluya. Niba hari ikintu gifite agaciro kuri iyi si, niba hari ikintu gifite umumaro kuri iyi si, ni ugusangira na Yesu. Ndashaka kuvuga ngo Yesu afite inzara Yesu afite inyota yo gusangira nawe yo gusangira nanjye Imana ihimbazwe Aya magambo dusomye ni amagambo Yesu yabwiye itorero rya Lewodoki ari yabwira ayinyujije mu rwandiko Yohana yanditse igihe yari Patimo Ha mwanya dufite wo kuvuga kuri Yohana ariko Yohana niwe wa mwigishwa bibiri ivuga ngo Yesu yakundaga uyu Yohana niwe wapfuye urwikirago utarigeze yicwa nkuko abandi bigishwa n'izindi ntumwa za Yesu zapfuye Imana itugirire neza ibitabo bya komanteri nibyo bisobanura ko uyu mugabo Yohana ni wa wundi watetswe mu mavuta ntiyashye izina ry'Uwiteka nihimbazwe ajyanwa Patimo bazi ko azapfirayo kubera ko Imana itandukanye n'abantu ibyo abantu bibwira atari by'Imana yibwira kandi abantu bashyira akadomo ku buzima bwawe Imana ikabahima ahari akadomo ikazamura hagakoni kagahinduka gatangaro uwagombaga gupfira Patimo Imana imurindira Patimo Imana ishimwe uyu Yohana rero niwe wanditswe amatorero arindwi Muri aya matorero yandikiye yandikiye n'iri rya Lewodokiya izina ry'Uwiteka nirishijwe hejuru ariryo yabwiye akaribwira ko Uwiteka Imana z'imirimo yabo azi ko bashushe ko badashushe kandi batabize arababwira ngo ndi mukonje kandi ndi mubize arababwira ngo nakazu yasi Imana itugirire neza ariko agera kuri iri jambo ariryo shaka kuvuga niryo nashatse ko tuganiraho cyane Yesu ubwe aravuga ngo dore mpagaze ku rugi. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Mpagaze ku rugi ndimo ndakomanga. Mbabwire ko uyu mugabo urimo gukomanga ni umugabo ufite ubushobozi bwo kwitambutsa, ni umugabo ushobora kwiyinjiza ariko kubera ko ategereje ko wowe ategereje ko njyewe muhikaze kuko ntabwo Yesu afata ku ngufu oya aguha umudendezo wowe ugahitamo Imana itugirire neza kugira ngo umenye ko uyu mugabo afite imbaraga yigeze abwira umugabo witwa Kuro aramubwira ngo nzakujya imbere ataringaniye mparinganize Imana itugire neza aravuga ngo nzakubita inzugi z'ibyuma n'ibihindizo byabyo ngo ngukingurire kugira ngo utambuke iyo yinjiye mu rugamba gukingura amenagura inzugi Imana ishimwe Imana nihimbazwe yigeza kura Petero muri gereza
arinzwe n'abasirikare cumi na batandatu ngo inzugi zikingura bagasohoka ariko dore ikintu gitangaje ku rugi rw'umutima wawe ntabwo ashaka kurumena haleluya ntabwo ashaka kumena urwo rugi ahubwo arashaka wowe wumve cyambere kumva ukumva ijwi Imana ishimwe cyane ngo wamara kumva wowe ukaza ugakingura nukingura ngo Yesu arinjira Imana ihimbazwe ngo ikintu kimuzanye ku buzima bwawe ikintu kimuzanye ku buzima bwanjye ngo arashaka gusangira nanjye arashaka gusangira nawe reka tuvuge gusangira na Yesu ubundi mu buzima busanzwe iyo ugize umushitsi urwego waba urimo rwose niyo waba uri umukene bingana iki kirazira kandi kirazirizwa ko wakiza umushitsi wawe ibyo akuzaniye iyo ngira umugisha mukanyumva kansubiremo iyo umushitsi agusuye aza yikoreye iyo ugiye kumwakira ugomba gukoresha uko ushoboye kose niba kuzaniye agakese ka fanta ukihangana byibuze ukajya gushaka kandi gacupa uri bumugurire ariko ku buryo atari bukore imibare ngo asange wamwakije iyo yakuzaniye iyo ngira umugisha mukongera mukanyumva none bivuze iki ni ukuvuga ngo niba Yesu yinjiye ko gukingura wamukinguriye arinjiye ageze iwawe umuhaye kari uramubwira ati nyakubahwa murakoze kutugenderera mwicare Kristo aricaye iwawe kuko wamukinguriye utandukanye na wa muntu wo mu ndirimbo za Salomo ngo wari uryamye asinziriye ngo ari ku mutima uri maso ngo umukunzi we ngo aza gukomanga ngo aramubwira ngo ntabwo nabyuka ngo niyuhagiye ngo umukunzi abonye badakinguye arigendera ndashaka kuvuga kuri uyu wakinguye ngo iyo amaze kwicara uzana icyo bita amazimano amazimano uzanye uyasangira n'umushitsi wawe amen reka twibaze wibaze nanjye nibaze Yesu agusuye Yesu akugendereye ukamuha ikaze ukamukingurira kinjiri wawe mu byukuri ikintu kiri wawe wasangiza Yesu ukamufungurira ukamubwira ati akira dusangi niki nikibazo nakwibaza nawe ukakibaza Yesu agezi wawe Yesu yinjiye mu rugo rwawe ushaka kumwakira niki uri bumwakize ndashaka ngo ubwire ngo muri uyu mugoroba wo kuramya Imana Yesu arashaka gusangira nawe tuvugishije ukuri kubera ko Yesu ahageze ikintu ndi bumusangize nicyo ari bunsangane Imana ishimwe icyo mfite icyasanganye nicyo ndi bumusangize hanyuma niki ufite niki mfite muri uyu mugoroba nasangiza Yesu ikintu ndi busangize Yesu n'agahinda kanjye kuko nta bindi mfite byo kumugaburira mfite kuko twese kuri iyi si uwaguhakanya ko kwicarana na Yesu akakubwira ati mwana wanjye ndagusuye ngaho mbwira
wavuga umunsi ukakwiriraho. Nundo Yesu nagera iwanje kugira ngo dusangire, sindajya kumuha ibirayi, sindi bumuha umuceri, sindi bumuha amafiriti, ahubwo hari ibyo Yesu ashaka ko dusangira. Yesu ahabwa icyubahiro. Kandi mwibuke ko nababwiye ko iyo umushitsaje mubanza gusangira ibyo wamuteguriye. No, gusangira na Yesu uramusangiza ibyo gusanganya. Mwibuke ko afite gahunda yo kugira ngo musangire. Ni ukuvuga ngo ibintu wari ufite mu rugo rwawe, ibyo wari ufite mu buzima bwawe, waryaga wenyine, warwanaga nabyo byo wenyine, hari umugabo witwa Kristo ushaka kuza mu buzima bwawe, ushaka kuza mu rugo rwawe kugira ngo ibyo bya kunanisaga urumwe mu bifatanye. Imana ishimwe cyane. Izina ry'Uwiteka nirishirwe hejuru. Ni ukuvuga ngo niba ari agahinda wari ufite, wari warabuze undi muntu mugasangira, Kristo araje wowe nawe mugasangiye. Niba ari igisuzuguriro wari ufite, Kristo araje kugira ngo wowe nawe mugisangire. Imana ihimbazwe cyane. Nasomye amagambo akomeye, nasomye numva ndafashijwe, numva ndanezerewe. Imana nihimbazwe. Ni ijambo rivuga ngo icyatumye Kristo yerekanwa ngo yerekaniwe kugira ngo amareho imirimo ya Satani yose. Imana ishimwe. Ruvuga ngo inshingano ya Kristo ku isi ni ukuvanaho, ni ukumaraho imirimo ya Satani yose. Imana ihimbazwe. No, Kristo iyo ageze mu rugo rwawe, Kristo ageze mu mutima wawe, Kristo ageze mu buzima bwawe, aza kugufasha ibyo Satani yakuzaniye bikugoye. Imana ishimwe cyane. Mukabisangira bigashira, kuko igihe cyose iyo, Imana ishimwe cyane, umushyitsi wawe mumaze kumara ibyo wari wamuteguriye, mutangira gusangira iby'umushyitsi wawe yazanye. Yesu ahabwa icyubahiro. Izina ry'Uwiteka rishirwe hejuru. None Yesu aravuze ngo mpagaze ku rugi. Urwo ni urugi rw'umutima wawe, ni urugi rw'umutima wanjye, niho ashaka kwinjira. Ariko ikintu kimuzanye ni ugushaka gusangira nawe. Arashaka kwinjira ngo asangire nawe imibabaro, asangire nawe igisuzuguriro, asangire nawe ako gahinda, asangire nawe ibyo bikunaniza, kubera ko mugiye kuba babiri, mugiye gusangira ibyari by'umwe. Birarangira vuba. Niyo mpamvu abantu bagiye bahura na Yesu, bagahura nawe bafite imibabaro, basangiraga na Yesu iyo mibabaro, imibabaro ikashira vuba. Yavuze amagambo akomeye ngo yemwe abarushye mwese n'abaremerewe, nimuze. Aleluya. Icyo abahamagariye ni ukugira ngo abakire ibyo birushye, ibyo bibaremereye, hanyuma bo baruhuke. Iyo rero umaze gusangira na Yesu, mbabwire ko ibintu Yesu ashaka gusangira natwe nta wundi muntu wakemera ko mubisangira kuri iyi si. Nta wakemera ko musangira agahinda kawe, nta wundi wakemera ko musangira igisuzuguriro cyawe, nta wundi muntu wakemera ko musangira ibibazo byawe. Arakubwira ati rwarize muvandimwe, irwarize nta wabishobora. Ariko Yesu we arashaka kuza gusangira natwe. Yesu ashimwe cyane. Reka tuvuge ngo nyuma yo gusangira na Yesu ibyo agusanganye, niki Yesu we akuzanira? Haleluya. Imana ihimbazwe cyane. Yesu niwe mushitsi wenyine ushobora kugusura akaza ari bukonsome, ariko kandi akagira ibyo agusigira cyangwa se akagira ibyo aguha. Mu buzima busanzwe tujya tugira abashitsi bakonsoma gusa, bakaba ari abo gukonsoma gusa, ariko Kristo
Hallelujah. Ntabwo ashobora kuzira. Ntabwo ashobora kuza wenyine. Iyo Kristo yinjiye mu buzima bwawe hari icyo azana. Tuzi neza ibintu Kristo azana. Yesu ashimwe cyane. Nimumara gusangira, nitumara gusangira igisuzuguriro. Tumaze gusangira ibyo Satani yaduteje byose bitugoye. Kristo akinjira mu buzima bwacu, Kristo akinjira mu bugingo bwacu, akadufasha kubimara vuba. Azazana ibye nawe dusangire ku byo yatuzaniye. Niki Kristo azana ku buzima bwacu? Icya mbere ni amahoro. Yesu ashimwe cyane. Iyo Kristo ageze mu buzima bwawe umukinguriye, ubona amahoro. Amwe yabwiye abigishwa be, arababwira ngo ndabahereza amahoro yanjye, kandi simbaha nguko ab'isi batanga. Umuntu wasuwe na Kristo, Kristo yarangiye kwinjira mu mutima we, ikintu kimwuzura ni amahoro. Iyo umuntu amaze kuzura aya mahoro Kristo amuhaye, agira ubushobozi bwo kuramya Imana igihe cyose. Agira ubushobozi bwo kuramya Imana mu mwanya uwo ari wo wose. Kubera ko ufite aya mahoro ntabwo isi mushobora. Ufite aya mahoro agahinda ndikamuhera. Ufite aya mahoro Kristo yamuzaniye ntabwo aterwa ubwoba n'ibihe. Ahora ahamya ko Imana ari yo ishobora byose. Ahorana kuramya Imana muri we, ahorana amashimwe muri we. Imana itugirire neza. Umuntu ufite aya mahoro Kristo yamuzaniye, Imana ishimwe cyane, ahinduka umuntu udasanzwe w'abantu bibaza uko abayeho bikabayobera. Kubera ko basanga aseka mu gihe atakagombye aseka, bagasanga yishimye mu gihe kitari cyo kwishima. Kubera iki? Kubera Kristo hari icyo yazanye mu buzima bwe, hari ikindi arimo asangira na Kristo. Imana y'amahoro niduhane umugisha. Imana y'amahoro yongere itugirire neza. Iyo Kristo yageze mu buzima bwawe, wakinguye urugi mugiye gusangira, azana umunezero, azana ibyishimo, azana amahoro. Imana itugirire neza. Azana iby'isi itagira, iby'isi yabuze, nibyo Kristo we azazanye ku buzima bwawe. Imana itugirire neza cyane. Kandi Imana y'amahoro iduhana umugisha. Muri uyu mugoroba wo kuramya Imana, nari nguzaniye ijambo rivuga ngo Yesu arashaka gusangira nawe. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma tubonye ko kugira ngo Yesu musangire biragusaba kukingura, ugakingura urugi rw'umutima wawe, ugaha Yesu ikaze akinjira. Ninjira arasangira nawe. Imana ihimbazwe, izina ry'Uwiteka rishirwe hejuru. Birashoboka shuti mwene data ko ufite ibintu bikugoye, birashoboka ko ufite ibikuruhije muri iyi minsi, birashoboka ko ufite intambara z'uburyo butari bumwe, birashoboka ko ufite ibigeragezo bitagira ingano. Ariko ndashaka ngubwire ngo Kristo wenyine niwe ufite inshingano zo kugufasha. Niwe ushaka gusangira nawe ibyo bibazo byawe. Arashaka gusangira nawe ibyo bikuruhije. Arashaka gusangira nawe ibyo bikugoye. Yarangiza nawe akagusangiza ku munezero atunze, akagusangiza ku buntu bwe. Imana y'amahoro itugirire neza. Munyemerere dusengane Imana. Icyambo gafata umwanzuro, nanjye ngafata umwanzuro wo gukingurira Yesu akinjira mugasangira. Reka dusengane Imana. Reka dusenge. Muranyemerera. Nanone twongere tusabe Pastor Dominique aze atusengere Imana. Imana igushoboze, Imana ishoboze, dukingurire Yesu kugira ngo dusangire. Amen. Turagushimiye kandi Uwiteka Mana igira neza mu mugoroba uduhaye.
ijambo ryawe rikomeye utubwiye aho Yohana yari yaratawe ariko kamutarura ukagira n'ibyo umubwira bifasha amatorero arindwi ari muri Aziya kandi ibyo umwuka yabwiye ayo matorero natwe turabyakira nuko rero ijambo ryawe rije muri mugoroba kugira ngo dukingure imitima yacu abaruhijwe n'ibintu bitandukanye abibaza ibintu bye hirya no hino abazi utazi uko bizagenda mu buzima bwabo ababonye ibintu byinshi bihungabana mu miryango mwami witeka fasha abantu bawe bashingura urugi kubera ko uhagaze ku muryango kugira ngo basangire nawe icyo cyo cyose kiri muri uwo mutima we mwami kugira ngo ugire neza buri wese nuko ijambo ryawe ntabwo ryabimanukira ubusa nuko ufashe buri muntu wese waryumvise kandi arigumane mu mutima we kandi akingura umuryango w'umutima we kugira ngo umwami niwinjiramo usangire nawe kandi uzamugeze no mu bugingo bw'iteka turagushimiye kuri mwiza kw'ijambo ryawe ari ryiza icyubahiro kibi cyawe munsi no mu ijuru mu izina rya Yesu amen. Imana ihe umugisha umwigisha wacu dukwiye gukingura imitima kuko Yesu yaje ntabwo abisiga nk'uko abisanze Imana yacu nihabwe icyubahiro haleluya haleluya iyo Yesu ahageze ntabwo abisiga nk'uko abisanze hanyuma rero tugiye kwinjira mu mwanya mwiza turi butanga amaturo dukoresheje iriya kode yatanzwe na hano hose dore imibare yanditseho hanyuma turabikora korari cyangwa se groupe yo kuramya no guhimbaza idushyiraho indirimbo nk'iminota 5 turaba turamya hanyuma dutanga n'amaturo n'icya 10 karibu antemo dekamu kawe abari No!
ejo hanye harashinganye mu maboko ye. Haleluya, amfitiye ubuzima kubundi. Mubwira abandi by'ijuru idururutse imitima muvuge ko bahiriwe muvuge ubundi buzima abafite imvune mubasindagize duhungire kwibendera ribasakura mubwira abandi by'ijuru idururutse imitima inaniwe muvuge ko bahiriwe muvuge ubundi buzima abafite imvune abo mubasindagize duhungire kwibendera ibasha kuture muri we hari ubuzima muri Yesu hari ubuzima muri Yesu gusa hari ubuzima
dushimire abantu mwese mwateranye kuri uyu mugoroba abari bateranye natwe turasa naho dusoje amateraniro yacu ariko kandi kuwa gatanu n'ubundi tuzaba turi kumwe n'abakozi b'Imana ndetse na worship team n'abandi bashyitsi benshi ndatekereza ko hano hazaba huzuye abantu batari bake kubera ko turashimira Imana ko yakinguye imiryango kugira ngo twongere duterane tugeze rero umwanya wo gutandukana nk'uko bisanzwe ku wa mbere tuzagira ijoro ryo gutabaza turi kumwe n'abantu mu buryo butari online ahubwo mu buryo bugaragara tubonana amaso ku yandi no ku wa gatanu utaha tuzagira umugoroba wo kuramya ariko turi kumwe n'abantu benshi n'ubundi mu buryo bugaragara ngira ngo noneho tuzakora ibintu bishya kandi bizaba bimeze neza ndagira ngo rero duhaguruke dutandukane dushimire mama Yemi wari utuyoboye dushimire Irene watwigishije ndetse tunashimire na Pastor Dominique wadusuye reka rero dusengere gutandukana ungimbere mani sumba byose ngendu munyantegenye unyo Mudendondo mwimukira ntagufite nagera mbere impamba mbere impamba mbere impamba ikinunga mu nzira ningera ku nkombe za rwa ruzi uzame gutinyuka amazi mare mare Zaririmba, zaririmba, zaririmba Mana ushime, mana uhimbazwe Haleluya, haleluya, haleluya Yesu uhimbazwe Usingiza kuri aya masaha kuri uyu mugoroba dusabye Imana kutujya imbere kandi nitugera no ku ngombe z'uruzi uzaduhe gutinyuka turagusabye ngo ubwami bwawe buze aho turi aho tugenda aho dukorera aho twirirwa mu buzima bwacu ubwami bwawe buze muri uyu mwanya twari twifatanyije n'abamarayika gukora umurimo wo kuramya no guhimbaza ariko si uyu mwanya gusa kuramya byabaye ubuzima bwacu uko bucya nuko bwira duhora tubitekerezaho tukakuramya urakoze yuko ugiye kugendana na buri umwe wese kandi ukararana na buri umwe wese uyu mugoroba turagusabye ngo ubwami bwawe budusure izina ryawe rishyirwe hejuru kuri twebwe urakoze yuko udutsindiye imigambi ya shitani yose migambi y'umwijima uyirogoye turagusabye kugira ngo uzaturinde tuzongere kugaruka hano amahoro urakoze kukoza ibirenze ibyo dusabye mu izina ryera rya Yesu amen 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 mujyane n'amahoro ya Kristo